Muraho, tugiye kwiga Ikinyarwanda, Icyongereza n'Igifaransa. Good morning. We are going to learn Kinyarwanda, English and French. Bonjour. Nous allons étudier le Kinyarwanda, l'anglais et le français. Reka dutangirire ku ndamukanyo. Iyo tuvuze mu Kinyarwanda ngo mwaramutse, mu Cyongereza tuvuga good morning, good morning. Hanyuma mu Gifaransa tukavuga bonjour, bonjour. Iyo tuvuze mwiriwe, mu Cyongereza tuvuga good afternoon, good afternoon. Hanyuma mu Gifaransa tukavuga bon après-midi, bon après-midi. Noneho iyo tuvuze ngo umugoroba mwiza, mu Cyongereza tuvuga good evening, good evening. Hanyuma mu Gifaransa tukavuga bonsoir, bonsoir. Noneho iyo tuvuze ijoro ryiza, mu Cyongereza tuvuga good night, good night. Hanyuma mu Gifaransa tukavuga bonne soirée, bonne soirée. Noneho iyo tuvuze ejo hashize, mu Cyongereza ni yesterday, yesterday. Hanyuma mu Gifaransa ni hier, hier. Noneho iyo tuvuze ejo hazaza, mu Cyongereza tuvuga tomorrow, tomorrow. Hanyuma mu Gifaransa tukavuga demain. Hanyuma uyu munsi mu Cyongereza bavuga today, today. Noneho mu Gifaransa bakavuga aujourd'hui, aujourd'hui. Noneho reka dutanga urugero mu nteruro. Uvuze uti uyu munsi ndajya ku isoko, mu Cyongereza wavuga uti today I will go to the market, today I will go to the market. Hanyuma mu Gifaransa ukavuga uti aujourd'hui j'irai au marché, aujourd'hui j'irai au marché. Noneho uvuze uti ejo nzajya ku isoko, mu Cyongereza wavuga uti tomorrow I will go to the market, tomorrow I will go to the market. Noneho mu Gifaransa ukavuga uti demain j'irai au marché, demain j'irai au marché. Noneho uvuze uti ejo nagiye ku isoko, mu Cyongereza wavuga uti yesterday I went to the market, yesterday I went to the market. Hanyuma mu Gifaransa ukavuga uti hier j'allais au marché, hier j'allais au marché. Noneho ushatse kuvuga nk'icyumweru ukavuga uti nasuye inshuti yanjye mu cyumweru gishize, mu Cyongereza uzavuga uti I visited my friend last week, I visited my friend last week. Hanyuma mu Gifaransa uvuga uti j'ai visité mon ami la semaine passée, j'ai visité mon ami la semaine passée. Hano mu cyumweru kizaza nuvuga uti mu cyumweru gitaha nzasura inshuti yanjye, mu cyumweru gitaha nzasura inshuti yanjye. Mu Cyongereza uzavuga uti I will visit my friend next week, I will visit my friend next week. Hanyuma mu Gifaransa uvuga uti
Je visiterai mon ami la semaine prochaine. Je visiterai mon ami la semaine prochaine. Murakoze, naho ubutaha. Thank you. See you soon. Merci, à la prochaine occasion.